Erega sebu nasanze ubaruta, uri marayika. Babaye wa kuko ni umutindi w'umugome. Harimo umusaza Seburikoko, buri wa gatanu azajya aza kubaririmbira igisope. Bara Seburikoko azabasanga. Seburikoko wakoroze ntiyakaraze, sebu ntakimenya Ikinyarwanda. Seburikoko ageze aha. Kiraryamye gusa. Ni ejo maperi sebu fiyerite. Hanyuma se cyagiye ruterana gufata ku ngufu, hari undi muntu waba yarabibonye? Feredi, nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo ntabwo ushaka kugira ngo ukomeze unyibutse ibyambayeho kera, urumva? Naguhamagara hano kugira ngo umubwire yuko nkeka ko Seburikoko atabyara, urumva? Kibonko uyu nguyu agira utuntu tw'udufuti, buriya agira ikintu bita agasuzuguro. Umunsi yagusuzuguye uzampamagare nze, noneho ngewe nkubwe uzampamagare nje wenda hano ashata. Ubundi njyewe, ubundi uko banyita nitwa Sebu Fierite do Charite Jean Rauriye. Ngo umugore wawe yaraguhuzwe ntukimwege. Uranyibukije, ubwo niyigireyo. Oya, mbabarira site. Nari Mbabarira rwose. nabyibagiwe koko. Mbabarira, nanjye nari nabyibagiwe. None se mwa bantu mwe koko, niko ye ubu mubanyeho mute muri iyi nzu koko, Cyangwa se abantu bambwiye ko mutabana? Ubu se ngo nimba mubana mukaba mutabasha kwegerana, ubu mubayeho mute koko? Muyobo byacu rwose ntiwapfa kubimenya, urumva ni birebire pe. Ewe, erega muyobozi, dusa ariko n'abamaze kubimenyera da, dusa n'ababimenyereye rwose. None se dore nk'ubu nkubise amezi aya, amezi 4 yose, urumva nyine ubwo urumva ko hasigaye amezi 5 yose. Ariko nyine umuntu arihangana. Ubu se urumva hari uko ntageze rasi nihanganye muyobo? Yewe, yewe. Narihanganye rwose. Ariko wabaye uterera, erega uburyo ki abivugamo wagira ngo ni gereza urimo. Ariko rwose Siteri, nawe ntugakine. Ariko ubwo uzi ukuntu ntegerezanyije amatsiko uwo mwana? Ubwo uzi imigambi mufitiye? Nushaka rwose uzanambwira uti no kuba nkubona birambangamira, uzarebe ko ntahukana nkagenda nkamara agahe gatoya, ayo mezi 5 agashira nyine nkagaruka wararabyaye. Reka ngewe icyo nshaka ni uwo mwana. Muto, harya ugize imyaka ingahe mama? Si 25 ra? Nawe tantine, uzi ko utajya wibagirwa, niyo ngiyo. Nabyibagirwa gute se? Ntuzi ko Koreta muruta n'umwaka umwe gusa? Uzi ko ari byo sha, yamaye ariko si pe, uribuka uwo mwana tumubyara se ejo bundi? None reba yego, ndebera ukwangana. Burya kubyara ntako kanya upfa kubyara ugashyira hariya ku karere, ako kanya umwana aba yakuze. Buriya rero nibyo nakubwiraga, ni ukugira gutya na kariya kana k'agahungu tukakabyara, ejo bundi kazaba kameze ubwanwa neza neza. None se mama, mwaremeranyije mugiye kumubyara se? Ese mwana wanjye, nawe ntukajye ugabanya, uzajya ugabanya rwose ubu ubujiji. Ubu kuko wabyara akana k'agahungu utari wanatwita? Ese mama, ni ngombwa umwana w'umuhungu? Umukobwa wese w'umwana. Ngo wose. Oya, ariko njye ntabwo nshaka umwana uwo ari we wese, ndashaka umwana w'umuhungu, urumva? Nese ndababyara mwese muri abakobwa, nimumara gushyingirwa mugiye iw'abandi, ubwenge bwanjye n'imitungo yanjye n'iki byose bizasigaranwa nande? Njye ndashaka umwana w'umuhungu. Erega muyobozi, ubu narize, ubu namaze kumenya impamvu bavuga ngo byara umwe ushoboye kurera. Yego nyine njye nabyaye benshi, ariko muri abo benshi nabyaye, ebana, muri abo nabyaye ngiye gushyiramo uriya umwe Esiteri atwite, ubundi duhite dufunga amafiri ako kanya. Esiteri, ubu si ubwa kabiri mbivuze, si ubwa kabiri. Tugiye kubyara uwo rwose, tubyara uwo aba ari uwo muyobo, tugiye kubyara uwo afite. Ubundi turekeraho tubarire neza, nitumara kubarira baba abaminisitiri, nibamara kuba abaminisitiri, ubundi twipfire twigendere mu mahoro, tusige ku isi nta bibazo bihari. Mva Ruri, ni ukuri rwose ufite umugambi mwiza. Cyane. Igisigaye ni ukuwushyira mu bikorwa. Ahubwo se rega watubera n'umuvugizi mwiza hano mu mudugudu wacu, ukigisha abaturage da, ukababwira ibibi byo kubyara indahekana. Ako kazi mukambaye nagakora kandi nkagakora neza. Nagakora. Nagakora da. Uyu Rurinda ni umugabo wanjye tumaranye igihe kirekire, imyaka si myinshi, ndamuzi cyane. Rero ntureba iyo ageze mu kibazo aratangira ati: "Wumva, ni mu mbabarire, ndapfukamye, ntabwo nzongera." Ikibazo yagisohokamo, Rurinda akongera akaba wa wundi. Sejo uzabibona, uretse ndangize kubyara, ubundi Rurinda do ntabwo nkubeshye, uzamubona. Yewe, nanjye mba ngira ngo mbumve siteri wivunika. Rurinda uyu twese turamuzi rega. Do, ndarahiye rwose, ndarahiye pe. Cyangwa se wa mugani, kugira ngo tworoshye ibintu, reka uyu si muyobozi, uyu si umuyobozi rwose, azatubere umugabo. Ebana, azatubere umugabo rwose. Ahubwo numara kubyara uzahite harya muyobo, harya bya bindi abagore bajyamo bamaze kubyara badashaka kongera kubyara, babyita ngo iki? Ariko njye ibyo mba mbabwira, njye ndakubwiye ngo nafashije abantu hano Gatoto, naguriye abantu amasambu yabo baragenda bagura ayandi, ngurira abantu amazu yabo baragenda bagura ayandi, batera imbere. Njye nega hano Gatoto ubundi bamfata nk'umukiza wabo, ubundi ni umukiza wa Gatoto. Njye ni umukiza wa Gatoto pe. Wambabariye koko, ubu ugiye kwiringaniza wireshyeshye n'Imana. Oya, si ukwireshyeshya, icyo ndimo kuvuga ni uko mvuga ko oya, nese ko museka, muraseka iki? Oya, reka tuvugishe ukuri, niko Verediya, ntabwo wavukiye inaha? Ntabwo wahakuriye nubwo wimutse ukajya ahandi? Cyane. Siperanse, ntiwavukiye inaha? Ntiwahakuriye? Ntuhasaziye? None se reka mbabaze, njye nafashije abantu bangahe? Noneho ikindi, izina Gatoto ryavuye he? Oya, izina Gatoto ryavuye he? Are. Oya, ryavuye he izina Gatoto? Ubu noneho tuvuge ko ari wowe warizanye. Njyewe se buno ko uranze, ndi fierté, ntabwo mba nshaka ibintu byo kwiyemera. Njyewe uranyumva neza, ntabwo mba nshaka ibintu byo kwiyemera. Se ubundi byamarira iki? Ubundi ngiye mbuze iki? Nuko mba ntashaka ibintu byo kwiyemera rwose njyewe. Wagiye ureka ko ubwo se niba utiyemeye, ahubwo wakoze iki? Oya, njye None se ubu mu by'ukuri namwe mumbwire, igihe yahereye avuga, niba ibyo yavugaga nta kwiyemera kurimo, mumbabarire mumpe igisobanuro cyo kwiyemera icyo ari cyo. Ubu byumva, Veredi? Ubwo se kwiyemera ni iki? Ubu byumva, bamfashe ni uku bambereye. Njye kuba navuze nti nagiye mfasha abantu ba Gatoto, abo ntaguriye amasambu simfite ibigarama se, abo ntaguriye amasambu nkabagurira amazu. Wo none si iyi nyibamo ntarayiguze? Wowe Hanyuma ubagurira amazu. Uwo ntahaye nabahaye n'ibitekerezo, baragenda biteza imbere. Noneho aho ndi ahangaha, njyewe nsigara aho ngaho. None ubu ngubu ndavuga igihe kirageze, ndavuze nti Seburikoko, nanjye noneho abandi ku ruhande, umuryango wanjye, noneho ntangiye kuvuga nti ntange gahunda, mpange gahunda zo gufasha umuryango wanjye, mbyara agahungu, ako gahungu noneho akaba ariko kazanzungura mu mitungo yanjye. None se aho ndiyemeye? Njyewe ndiyemeye? Rata muyobozi, wowe urumva atari byo rata? Urumva Esiteri amaze kubyara, ubundi agahita ajya muri ibyo byo kuboneza urubyaro, akifungisha, urumva atari byo byadufasha twembi rata? Erega Rurinda, ntabwo ibyo bishoboka. Ntabwo wabwira umugore ngo najye kwifungisha ngo ni uko wowe udashaka kubyara undi mwana. Reka ibyo ntaho byabaye rwose. Ariko muyobo, ibyo Rurinda ashaka kuvuga ndumva utabisobanukiwe. Rurinda we ikintu ashaka kukubwira ko kwihangana bizamunanira, agashaka kongera kubyara undi mwana. Ni ibyo rwose. Ariko umva nkubwire, nanjye ntabwo kwifungisha nzajyayo, ntabwo nzajyayo rwose, urumva? Ntabwo nzajyayo. Niba kwihangana bizaba bikunaniye ugashaka kubyara abandi bana, uzagenda ubabyare. Ruri, ntabwo ari wowe waririmbaga ngo ngewe ngo ndashaka kubyara nkuzuza isi nk'umusenyi wo ku nyanja? Ye, iyi si rero ushaka kuzuza, tuyuzuze nyine, tuyuzuze da, tuzayuzuza. Oya muyobo, ndasaze rwose, ndasaze. Oya. Ni umwe tugomba kubyara, urumva? Ni umwe tugomba kubyara, cyangwa se wenda nyine niba watabishaka, noneho nanjye nzagenda njye kwimfungisha niyo yayo, n'ubundi icyo Imana yabimpereye cyararangiye. Rurinda rero nabyo ntabwo bishoboka. Ugafata inzira ukavuga ngo ugiye kwa muganga kwifungisha utabyumvikanyeho n'uwo mwashakanye. None ndakurahiye da rwose, utabanje kuvugana na Esiteri ngo mubyemeranyweho, nabwo ntiwagenda ngo wifungishe. Ariko torere twahereye mu rwanyu, nibagirwa kubabwira icyari kinzanye. Narinje kubabwira ko Nyiramana yaje da. Reka da, ngo nyiraki? Mva meshi, ngo nyiraki? Nyiramana se ntabwo umuzi? Ni ubwa mbere iryo zina uryumvishe? You are smart. You are. Seri. Maze kubimenya. Yego. Ngo musomereho. You are smart. Ndumva byatangiye kuza sha. Kwiga n'ubwozaho rero ugomba gukomeza nyine wiga. Ahubwo ibyo nari mbikeneye. Ugomba kujya wiga ibintu byose nyine, uretse kuba wigira mu bintu nyine kandi gukoresha iki nari nakibuze. Akiri butangira no kwiga Ikinyarwanda. Ubundi ibi bintu uretse kumenya kubisoma, ubundi ugomba no kumenya n'ukuntu babyandika. Ugomba rero gutangira ukibutsa n'Ikinyarwanda. Hakuze n'ikindi. Ese ubundi sipe ibyo bishyimbo byose umpaye ni iby'iki koko? Wabigabanyije ko mbona ari byinshi? Se wowe reka utuntu tungana gutya. Ariko reka utumye wowe ngira uracyafite ipfunwe, wowe utumye uracyafite ipfunwe ko nta akabaraga kintu rwose. nakuzaniye. Urabitwara ntabwo uri kimwe nanjye. Nkuko gira hano nkubaze. Sipe harya Mutoni yavutse muri kangahe? Ye niko Veridiya, nicyo wabarizaga imyaka twicaye hariya ku meza koko? Ntabwo nakubwiye ngo tubyihorere tubicukirize aho ngaho. Njyewe reka nkubwire, njyewe Esperansiya nzasenga Imana yo mu ijuru, ni ukuri izabikemura neza. Naho ibindi byose aho kugira ngo niteshe umutwe nibuka ibyahise hariya, oya. Umva nkubwire, nitegereje mu ruhanga rw'uriya mwana mbona ni Rutera na Musa.